Nkaba ndi umwishwa w'abasizi. Ikinshasa gateye kwibwira na yeme mumbabarire. Uri umunyakinshasa cyangwa uri umunya? Kinama mbona mu gishanga cy'iwacu ukuntu byabaga bimeze, byabaga bifite network, twagiraga nyine izi igishanga ni isazi cyiza. 6. Iriya nta dushega. Yamagenda yogere ku ruzi. Wowe kandi amazi yo ku ruzi kandi iwacu. Akamagenda yicishije mu isabune. Kurabaza. Marese ko nabonye nawe warize keya. Kumbuye iwacu. Yifuye agatimba none ntibanampa urure. Ndavuga tumbe none nimba ari uyu mutsima n'inyama nariko nkurikira. Yewe simuseke. Amabumba ni agatimba. Ufata iyo bumba ya ibumba ya n'ibumba ya bakuvanga. No. Turagushimiye wahisemo gukurikira Imuhira International, ugize neza cyane. Niba utarakora subscribe uyikore. Hanyuma ndi hano nk'umuntu wanyu, simba naje jenyine, akenshi mba nazanye abatumirwa, nicyo nabasezeranyije. Ndi kumwe n'aba babyeyi muri kubona imbere yanyu, bafite channel yitwa II AA TV show. AA mu Gifaransa. Yego. AA, ariko nabonye yanditseho ni AA. Yeah. Byari eme mbona mwahinde mushiraho A. Ni abbreviation y'ijya A nyine zitangira ya MM. Sawa. Yeah. Reka dutangire babibwira, ni abagore b'abanyamurengekazi. Reka dutangire bivuga mu muco wa kinyamurenge ukuntu umuntu azama yivuga guhera kuri hehe kugeza he. Umwanya ni wanyu. None se tutaragira icyo tuvuga, wanzaga nawe utwibwirega neza nubwo waduhamagaye. Jewe abantu ba hano baranzi, nkaba ari mwebwe abashitsi banje. Jewe nitwa Kamariza Makire, ndi umuhiga, ndi umukobwa w'abahiga, mukazana abanyabyinshi, abahiga bo ku Kabara ko kwa Byondo, aho nshatswe ni ku Ndondo zo mu Rubibi ya. Ko turavugana n'umunyendondo. Ngani mutwibwire. Okay, murakoze cyane kutwakira Imuhira International. Yego. Ni ukuri mwakoze cyane kuri kaze yanyu mwaduhaye, twasanze muri abantu beza. Ku mazina yanjye nanjye abantu b'Imuhira International, njye banyita Emerance Furaha, nkaba ndi umukobwa w'Abasegege, nkaba ndi umumama w'abana 4, nkaba nshatswe mu muryango w'Abongera, nkaba ndi umunyabyura, nkaba umwishwa w'abanyabyinshi. Iwacu aho nshatswe kwa data bukwe ni mu Minembwe, ahantu bita kuri Gitavi. Naje kwa sogokuru ni ahantu mu Minembwe kuri Mishasho, ni ukuvuga ngo Mishasho na Gitavi ni akuzi kaduciye hagati gusa. Noneho ntibagiye kure. Aya sinagiye kure. Uwomboka wamushika. Amashika tudatinze, amazina yaje nitwa Ikundiro Aime, nkaba ndi umusegege, nkaba ndi umudamu w'abana 3, nkaba nshatswe mu basinzira b'abashombo. Biriya ruguru hariya abasinzira benshi bari batuye. Bagiraga agasozi kabo. Bari agasozi kabo abasinzira. Aho ngaho niho dukomoka, ariko nje iwacu neza nababwiye ko ari mu Mibunda mu Nkango, aho mvuka mu Basegege bagiye bamase ku ikoti. Ariko mu basinziraga nabo nibo bamenyega umujyi wa mbere. Uzi ko abasinzira batunze imodoka ba mbere? Nibo babona ashatswe, nibo bamenye umujyi ba mbere, nibo batunze imodoka ba mbere. None naho ngaho murumva uko basinzira, nibo bamenye umujyi ba mbere, abasegege nibo batunze inka nabo ba mbere. Bawumenye gute? Cyakubwiye ko aribo batunze imbere kuko twifatira. Jewe nakurikiranye amateka y'abasinzira, asanga nibo batunze imodoka ba mbere. Usanga abasegege nabo nibo batunze inka ba mbere. Usanga ari agapindi baguteye. Oya, si agapindi gusa, naje nari nkunda kuma kugenda mu mamodoka mfurirana n'abantu batunze. Si agapindi, yewe nasaza nabo aribo batunzega amamodoka ba mbere. Tukiri kuri eme, wabatirijwe mu bake? Njyewe Iwacu habaga abasepeza, abakadeza, abagatulika bari bakeya. Uri uruhe muri abo bakora batatu? Njyewe nabatijwe mu basereza. Sinabashije gubatiza iri iwacu, ariko nje nabatizwe kuri Goma. Niho hantu nabatirijwe. Ariko turi Abasereza. Uri Sereza, ntabwo muri Si Abasereza n'Abasepeza, harya hari itofauti. Cyane. Abasereza. Abasereza bazamera nka mitonde, baza basirimba, naho za mitonde. Abasepeza ntibazabyina umukunga. Ese Sereza niyo Selpa? Oya, Selpa ni Sepeza. Sereza. Haraye. Sepeza ni separa. Sereza ni irindi dini naryo. Selpa. Selpa ahubwo niyo Selpa niyo Sereza. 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 Sereza niyo babandi twe tuba tubyina. Nka ba Kadeza. Twe twahoze tuza tubyina. Yego, turakubita tubanguka kugira ngo aba bantu batugezeho ibintu bafite muri iyi mitwe yabo. Eme, hajya wowe bavuze ngo uri umunya Je ndi umunyabyura wa Gakigowe. Umunyabyura. Ndi umunyabyura. Sawa, murakoze cyane. Tugiye kuganira namwe, mutubwire ese muri Byura, ariko wageze iwacu? Iri Murenge. Mu Minembwe. Cyane, kurabona hutse. Mwari mutuye ngo kuri Gitavi? Kuri Mishasha. Kuri Mishasho. Ese kuri Mishasho niki mwakundaga kurya cyane? Mwahingaga iki? Nkubu nyine turi mu kwezi kwa Kwa turi mu kwicumi. Kwa 10. Turi mu kwicumi. Kiki gihe niki ceze kuri Mishasho? Ko barasarura iki cyangwa ko baratera iki, nk'umugore w'Umunyamurenge? Okay, wagacwawe, reka ndebe nibuke ngereranye. Nyabuna ureka kunkoza isoni, umugore w'Umunyamurenge wo kuri Mishasho. Yewe, Abanyamishasho bama bandika muri comment, muri uku kwa 10 niki baba bahinga ubu nyine? Reka ndebe. Niki bejeje? Niki baba bajya? Bari mu nzara? Tuvuge tureke ubu nyine igihe c'intambara, ariko igihe c'amahoro, oya, iwacu nta banyenzara twagiraga. Reka nkubwire, kiki gihe wenda tuvuge ku ntambara bagize ibyago, ntibabona uburyo bahinga, babona uburyo basarura, ariko tuvuge nk'igihe c'amahoro nubwo wanje. twayigeze makeya, kiki gihe muri aya mezi mu kwa 10 niki baba bahinga? Barasaruye se? Bari gutera se? Bari kubagara se? Muri iki gihe c'ukwa 10 harimo iki? Ndaje nkugereho ma. Abazimu baje yewe mwene da, ni nkaho reka ndebe, mu kwa 6 baba basarura ibigori, sibyo? Aha. Tika na poe na bosanaki mama. Yewe, ko mugiye kumvuga gasinduza. Mu kwezi kw'9 banze baba batera, kandi baba bari mu itema ry'itera ibigori byo mu Mu gishanga. kwezi Ngira ngo. kw'icenda? Noneho ubu nyine No mu mu kw'icumi. kw'icumi. Mu kw'icumi utugori ni nk'aho tugeze hariya baraduteye. Twa tundi umuntu arangiza amavanga, umugore wa mugore wazosarura ngo yarahinze aho. Ngabo ngo utubwira amakuru y'ihinga ry'iwacu yewe. Noneho ga Umugore ashobora guhinga ryari mu kwa 10 nyine, kuko baragira gute? Noneho ga kuko barabagara twa tugori nyine dutangiye guserukira nk'hariya. Vuga mpuruyaha neza Puruya. nk'umugore Mana w'Umunyamurenge. yanjye. Ni ukuvugaga ngo icyo gihe ga urumva nimba baramaraga gusarura nko mu kwezi kwa 6 gutya kwa 7, bakama bagendaga bakarimurura bya bishanga, nimba ari ukurimurura ya barangiza baratemyaga, batema, bagatema ibishanga, barangiza bagatera, barangizaga ubwo ngubwo muri uku kwezi, muri kuno kwezi turimo, naho ibigori nyine bigeze, ndetse n'ibinani birimo ibijumba, kabajya baza batera aba mbere, tuzaja kugera mu kwa kwanza nyine abaha barya utujumba, baha baturya. Urumva ko ivyo bigori ukuntu byabikura. Kinama mbona mu kubagara. gishanga cy'iwacu ukuntu byabaga bimeze, byabaga bifite network, twagiraga nyine izi igishanga ni saa cyiza. 6 kera uko umugore amaze kugaburira abana agiye kubagara. Agiye kandi kubagara twebwe, ariko habaga network bacu. Ni ukuvuga ngo nza nibuka kubera kuko nyine twebwe twari dufite système y'iwacu muri Byura, papa niyo yama akomezanya. Twavaga ku ishuri tukama duhurirana n'inka nazo ziratashe, papa agakama, natwe bakaba barahishije, tukajya, twamara kurya gutya inkaga zikaba zirabyagiyeho hariya mu rugo, zikizi ziraruhuka. Hagira nkanya gatoya nka saa 8 nyine akazuba gatangiye nko kugira, umwengera akagira gute, akazishoreraga. Umushumba. Umushumba agakaja kuragira, yarangiza yajaga kuragira, mama nakamayiga bahehe mu gishangaga n'umushi yewe, yarangiza nka nimugoroba akagorobeza udukwi n'udushoma hejuru. Cyangwa akadoho. Cyangwa akado, kandi ka kado kakaza karyoha, umwuka agira Imana. Naho igishoma cy'iwacu? Aye wowe, kurabaza gute igishomo kivanze n'utubogeri? Eh? N'akaraje. N'akaraje. Iwacu kakaza karyoha. Eh? Noneho urabona ko icyo gihe muri ayo mezi nyine haba hari nk'ibura ry'imboga. Noneho waza usangaga muri ayo mezi yo mu kwezi kwa 10, kwa 11, umugore uzanye agashoma banyije ka kandi Yashize nyine ku nkwi ku hejuru. nkwi kagitangira yo. Ukoze ujya umutsima, ukoze kugira ngo ukora urisha inyama. Yashika nka ya magoroba na ka gashomba kamashikaga agakomeza. Akamakomeza, yarangiza akakubitaho amazi ya marike, akaba arakibiranduye nyine ka gatsima. Kera inka ziratashe. Inka ziratashe, bagakama, ubwo bakamatangira bagasomera. Abantu b'imvange, abantu b'imvange baza barya za mvange za ibyo biryo byiriye iwanyu. Noneho barangiza mukama musomera umutsima n'udushimbo n'igisho mu ruhande, koza mwumva umutsima wagatimba kuramanuka ufite network yose. Mwari muzi ikizungu. Muhereza iwanyu ko muratera. Oya, iwanyu ahubwo bari bazi ikizungu. Muri Byura? Iri aho iruguru, aho abantu bakazafata udushimbo n'igishoma bakabishira iruhande, bakarya nyine utubaga tumwe turi iruhande. Ikizungu kuvuga ngo udushoma n'inani, hari na bamwe wasangaga bavanze. Bavanze igishoma n'ibishimbo. N'udushimbo, kandi gatwararyohaga. Za mvange. Kandi batashizemo igitunguru, nta nyanya gusa. Ese Bashizemo. nta bitunguru iwanyu bazohinga? Byabaga bihari, ariko ya nteko nyine iri origin, uzandebere ko habaga n'indwara. Ariko twebwe iwacu mu Mibunda bari abanyamugi. Uri umunyamibunda, mu Mibunda haba amata menshi. Mu Mibunda nko muri uku kwezi kwa 10 ko baragira gute? Iwacu mu Mibunda ubu nyine ko barahinga. Iki? Ko barahinga ibishyimbo, ko barahinga ibigori, ko barahinga ibijumba, ibirayi. Ibijumba ni iby'abasama. Abasama bakunda ibijumba, nibo baba bahinga ibijumba. Mwebwe abasinzira ko murahinga? Ngo twakurikiranye amateka, twumva ngo abasama nibo bakunda ibijumba. Bene ibihe bijumba? Kandi Ibijumba ngo ni bibiri. ngo abasama Bangura, bangura, bangura. Abasama baturanye ngo n'abasegege. Noneho ngo abasama bakunda ibijumba cyane. Icyo gihe abasama ko barahinga ibijumba, ubwo ngubwo natwe ko turahinga ibigori n'ibirayi. Twe dukunda ibirayi, ko agafiriti ku basegege kararegera. Iwacu nta firiti twari tuzi. Twebwe abasegege turi abasirimu. Mwakaza muteka firiti. Tukaba duteka firiti. Reka tubaze meme. Murakoze cyane. Ubu nyine abantu bari mu itera no mu isarura bagubwe neza, Imana ibahe amahoro, babone aho babisarurira n'aho babibagarira. Eme, tubwira ubundi umukobwa unganaga nkawe iwacu bari umugore uzaye nka gatanu, aho twama dutangira bombotse, yashitse muri rwa rugo, uzushika ukamugira gute? Umugeni w'iwacu bank'umugezamo nko mu masegonda angahe na mugenzi wanjye angahe? Umugani Tubaho. w'iwacu, bantu bacu, iyo wagaba wabombotse, ntabyo kuvuga ngo watashura umwana, ntabyo kuvuga ngo uri bebisa, kwama wigiraga umuntu mukuru ku ngufu umanza Kandi ushaka. ukiri muto mu myaka. Okay, none mana yanje, uko iwanyu nta n'udusani wari uzi kose, ariko ukama wihina, ukama wigira umuntu mukuru, ukazama ubyuka urukerera, ukamukubura, bagasanga wogeje ibyombo, wakomeje kera, wirukankiye ku ruzi, kuri kwa kwanya uturimo twose two mu nzu. Uzoje mu nkwi. Uzoje mu nkwi zazija kugera nka saa 4. Kandi uku wambaye gutyo igitambara, urakenyeye, nta kuvuga ngo reka nambere ngo agahuzu ngo kambangure mu cyangwa ngo kazi. Kurajanjagura agatenge ke karagenda kayayuka ayaye bazi si Inya nko yewe. Kuko bino bakenyeza inani, bakenyeza, usanga ngo ko barakenyeza bapfunditse ahangaha umweko mawe, igikondorero kiragira nk'iriya, akamenya uburyo agira nyine akenyera ku buryo n'intambwe ko ahagenda bitamutega umwana, ukazibona ko nyine karagenda bangutse. Agakorera ibintu kintu ntabwo ari nko Kugihe. kwacu ngo ubanze uje muri Ay, mushene. Ay, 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 nta mushene. Umugeni yogera mushene maye karagwanya ngo atavugwa nimba yari n'umushango. Yesu umwami, iryo zina akamarисibanganya, akarisibanganya. Akishakwa akamarisi banga. Iyi ibimenyetso kufikika makucha. Ibimenyetso biza kuza baadaye. Abyaye nk'imbyaro nk'izi nka zitatu nicyo gihe gazatangira guserura makucha, akavuga ati ahangaha ho nibishaka ibibe biruze bishambuke taho bonjana. Ese kamara imbaze nkubaze, ese wamungana ako kantu tukiri aho, kubera iki azaya makora iyo bwakabaga abakavuga ati nindakora se bonsubizayo ngasubira iwacu cyangwa? Oya, yebo museka kandi akiri umugeni. Umugeni wacu azayirinda. Ay, nyebo. Niko wa muntu utegereje ijuru aza yamakora iyo bwakaba kugira ngo batagira agatokozwa bamubonaho. Mana, ese ukwiye Umugeni wa Kirisito. Ukwiye dukomeje gutyo yeme. Ni ukuri birakwiriye. Ariko uriya muco wari mwiza. Ngambwira ku makuru y'umugeni turamara nyabona. Noneho ga umugeni Mboga yabyutse kere saa 4, abantu iwacu bakaza bari kurya za saa 6, kandi akabagaburira ku gihe. Yesu umwami Imana aje kurabaza gute, yarangizaga kubagaburira saa 4 nyine, ruguru niho abenshi bazakunda kurira, yarangiza akamusubira akaza twa dusahani, nimba ari uwo kujaburura ihoga yazindukaga umunsi wo kujaburura wo ibigori. Yabyukaga igicuku. Bana, nk'uko ashita tujyama tukiganira saa 4, nibwo Ni twatubyuka. ukuvuga ngo ziraja kugera, umwana w'umukobwa w'umugeni ziraja kugera saa 1 yamaze gutwija, yabyanikiriye. Gutwijura kuzima. Yashaburuye. No gutwijura kuzi ako imbaraga mpa nkubona no kuwohura ifu ikavamwo neza, agatimba, abantu bakarya. Noneho ibaze kuja kuvomera bya binani, bya bijabika, akaza akabyoza, yarangiza akama nyine akabijabura, akabyoza neza, yarangiza akama bitwija, yarangiza baza baja kubyuka bagasanga déjà biri ku mahema cyangwa ku mikeka. Kwimana ngo umuntu mara nka saa 8 atangira ahure. Ahure. Ariko guhura bya bigori yemewe. Na ndetse ngo uw'inkubagure saa 8 kiziragera, umugeni kere yabyunyuguje nk'ibi bido byo bitatu. Yamatangiraga akazuba katangiye gukubita, akabicaho na ka kayaga karatanguranwaga ngo bitumagura ngo bibe agarangura, ananirwa kubihura, akaza abihura na bigifite iki twatubeho, nawe karatanguranwa na ka kabeho kagihari. Zaje kugera saa 6, saa 7, umugeni ahere ku muhini, akazama akora iyo bwakaba amabavu, ntiyitaye ngo arimo aratibuka cyangwa akaragira gukorera ku makundura, yarangiza akaba ararangije, saa 8 zikagonga, kera umwana w'umukobwa ibibido bitatu abitereye, akamaja ku ruzi, yarangiza Kandi ubwo akaja ku ruzi. kararwana na saa z'ikorari. Inya. Yumve kengeri ya Kandi korari. ga ntibivuze ngo ubwo yahuye ntiyikubita mu nkwi, ararangije yamabanza yirwanke akubita byasa kaba kamwe k'inkwi, narangiza yamaja ku ruzi ga yoge yogerega iriya nta dushega. Yamagenda yogere ku ruzi. Kandi amazi yo ku ruzi Kandi iwacu. akamagenda yicishijemo isabune. Kurabaza kandi abe amazi akaza yeza abantu yeme jeze numva nkigira icira amazi iwacu, ukamumva neza ko ari amayinjira neza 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 no mu misokororo y'amaraso akonje. Noneho yarangizaga akaza akamayisigaga utuvuta tw'iyashu. Umugeni waguriwe we nangaya y'amazi ga ayiwewe, aba ari wa mugeni uri kuri fashion, iyashu matajiri. Kandi yamara akozaga Ya mamini. Ya mamini, akayozanya umusenyi. Umusenyi we amazi. N'agasabune. Noneho Akayoziga. None nze nibaza se uyu munyagwa yakandagiye hehe? Ayo makuru utayazi, twagutaye. Akaza akandagira. Utarambaza ibyaha. Nonaga yakandagira akarato, nimba zaca hehe kwirinda ngo umukungugu udakora kuri cya karato. Yewe. Ka karato akaza gajana ku ikorari ka kumwatso umugeni maye akasa nyine, ukaza ubona hari itandukaniro ry'umugore bene usanzwe n'umugeni uzamumwibwiriza mu nzira kandi batakubwiye kuko uyu muntu ari umugeni. Yewe. Heza yemewe katubwira amawiri matatu ku mugeni w'iwacu. Ku mugeni wacu ni uko mutazaniye ikindi gitenge, ntabwo baba bambaye igitenge nk'uko twebwe twambaye. Fata mikoro neza. Baba bifubitse gw'iki gitenge, bakitwikira nyine, wamuze umuvugisha akagira isoni, akagira gutya. Babitoye. Nuko nyine umugani. Kandi ngo uko n'inyapyetura yarapyetuye rimwe, ariko akama nk'isoni. Ariko bawacinga abageni biri iwacu ukuntu nyine akama ngo mpaye, wamuvugisha akagira gutya nyine, akerekana isoni, ntabwo yama apfa kugira gutya ngo yamaza ko umugeni wacu nyine wamubwira ngo aze kuri kamera akaza, ntabwo byavamo. Icyo nicyo gacaranga umugeni wacu, ni isoni, nicyo kintu cya mbere. Kandi ikindi cya kabiri ku mugeni wacu ni ukuzuka swara. Ugende kuri AATV, twabwiye abageni ba ruguru ukuntu bazabyuka swara. Swara bivuga kuzuka kare cyane, mu gitondo cya kare. Umugeni wacu ntiyaryamiraga. Ntiyaryamira. Ayaye. Umugeni Habe n'indango niyabaga ari akabyuka, akoza umubyeyi. udusahani, agakubura, yarangiza no hanze mu rugo agakubura, akaja kuvoma utuzi utundi nyine, yarangiza cya gihe abantu baba babyuka, baba baja kugera nyine mu mago gutya, ba bandi. Yakubuye urugo uva ngaha na n'iriya. Akaba asubira akama yidorongeza iriya mu mbere. Kera iwe yamaze gukora uturimo twiwe kare, cya gihe baba babyuka bagenda nyine, babyutse nabo kare, bagasanga kera umugeni yarangije uturimo twiwe twa mu gitondo. Iyo niyo swara y'abageni biri iwacu. Urusake niyo ngoma. Urusake niyo ngoma. Ngaho tuva aho ngaho baje kumugemurira ukuntu azayitegura ab'iwabo, yamara akarira. Iyo umugeni wiri Nituvaho turamaze tubwira ngo tuzazana patitu. Umugeni wiri iwacu, iyo biteguye kuza kumugemurira, baza batoragura inkwi nyinshi, bagapanga nyine hajya hejuru. Bazazaga kureba. Bazaza kureba hariya nyine ku rusenge, bakahamanika inkwi nyinshi. Ku idari mawe. Ku idari no ku rusenge hombi hakuzura, kugira ngo bazasange hameze Umwana wabo neza. Yarakoze. Bagasubira kandi bakitegura guhoma inzu. Inzu nyine ikaba isa neza, bakayihoma ahantu hose kugira ngo bazasange isa neza. Akamakenyeza Yarangiza neza. nawe ahantu hose bakagenda bashyiraho amabara nk'aya ngaya twatubona kuri aya n'amazu, natwe baza bayashyiraho, ari amabara yose arahaba, bakitegura. Nuko umugeni akaba ariteguye. Heza yemera nawe tubwiye ukuntu tuba abyibuka, ukuntu biteguraga umugeni, yiteguraga iwabo iyo bafite kuza kumugemurira. Yewe, ako yariteguraga, Mana yanjye, yariteguraga mwabantu mwe. Umunsi ga we wa mbere ga kuva yaravuye iwabo, yiteguye abantu b'iwabo cyane n'urukumbuzi rwinshi, karibaza uburyo aza kubona ise. Iseganye niwe wahageraga, nyina Nawe gati yahagera iyi isega azaza aje kugabira umukwe. Noneho umve, akamaza umukobwa agakaza iryo joro azarara, nimba nawe ahakora répétition y'amarira ari buze kurira n'abandi, ariko abandi bano bageni bagenzi biwe, yewe urire gapana bya bindi byo kuvugaga ngo nubabona wamuba tunatuna naya Byabaga bose. Ndango biri mu maraso. Mu maraso, yewe we, tiko murambwiriza. Tuna- Tumugakubita tuna umwana nayabuze yavuze ngo ati mumubwirize byabagaho. kurira. Nuko noneho akamusanga yarahomye nyine inzu, yaratoraguye idari nyine, yararitatse neza ku buryo iwabo bazavuga ati: "Umwana wacu adukuye mu isoni." Akamapanga ivu kamubwira ngo neza yareshesheje. Inye wowe bakazaziresesha gasi gupfa gupanga gusa, kuroromya oromya he moja kwa moja. Ariko abantu bamwe Bakazipanga neza. twokoromya twagerayo. Ukamusanga udukwiye dushyize ku musitari, izo ku rusenge nazo ni uko nguko. Aho amazu yarahomye, nimba bagira na nyirakuru yaragiye aramuhomera n'ikidekero cya nyirakuru, ibaraza yararihomye, cya kindi batekeramo cy'ikidekero nacyo yarahomye, hasi hose umve inzu ukoze ugira ngo irasimanse kandi nta sima irimo, ari ihoma gusa ry'umugeni maye wanje. Noneho gabi iwabo bazaga bazajaga kubatega, abandi iwe ntiyojaga kubatega, bakinjiraga ahantu iwe sigara mu wiwaga nyine, ahantu abafite nabo bantu nka babiri cyangwa batatu bari buzega bamwambaye aje kuramutsa ab'iwabo. Azaha amasaha yitwikiriye mama kera gishavuriza ryama rimufata, ngira ngo akiyayumva inkuru kuko bazoza kamarese ko nabonye nawe warize kera. Kumbuye iwacu. Yewe we, bitesha azamamara uwo mwana akama yifukira igitenge mu mutwe, ukama wumva kera kera. Agashavura yawe. Yewe we, ati uko tarayinjira ntaranababona kera ko aratangira kureba ukuntu dariri y'umuryango imeze. Usarira b'iwabo nabo barizwa uko uyu yabahaye déjà iyo ujega nta nani wabahaye yamarira maze bumva. Yabatije umurindi. Ariko zapfa kumva gusa umwana wabo araturitse, akamasa n'uwakije ya nzu yose, mwese mukama murira, ntawe uzubwira undi ati turire. Buri muntu azama yipfukira igitenge, ikimyira ku kindi, amarira ku yandi. Ise nawe iyo ariga yaje noneho kuramutsa ise noneho Nawe bikaba ibindi. Azaza ngo nyina niwe utazuza. Nyina ga niwe utazuza, nyina azaze munsi wo kuzohemba umwana yarabyaye. Nyina. Nyina naho isega niwe uzuza, ariko uwo munsi bizaba ari ibindi. Kandi kabaje bikoreye. Aye wawe, amakundura y'imikorera! Yewe, nigeze kugemurira umuntu kuva kuri Mishasho no mu Rugabano, banyikoreza amanani amabumbano. Amabumbano. Amabumba. Yifuye agatimba, none ndi banampa urure. Ndavuga tumve. None nimba ari uyu mutsima n'inyama ariko nkurikira. Yewe, simuseke. Amabumba ni agatimba. Ufata iyo bumba ya ibumba ya n'ibumba ya bakuvanga. None Imana yo mu ijuru ruguru iwacu ganone amabwira akandi kantu ni ukuryaga inyama kuri Bonani na Bonani. Cyangwa wagemuye. Naho ya mabumba. Noneho ukawumvaga ngo uzogemura, ukamuvuga ati amapfa n'amakira ahubwo nzayitaho. Noneho ndabwira yeme muza akabiri kanje mu ndani isakoshi y'umugeni, cyangwa basi mumve ifu ya uru ngo ngo umwana w'umukobwa wawe urebwa mawe ngo ugaruka nawe kwikorera, nanjye ndi kuri fashion kindareba. Ukamavuga ngo kure. Ariko. Yikoreye amabuye. Iwacu ga mugeni yarangwaga no gukora, niwe wari umugeni. Bazamavuga kuko akanaka aba umwana uzi ukora. Amabumba ane. Tito, ibi bishyimbo byo njye biramaze, naje ndahwana icyokoze n'aya mabumba ane. Imana yo mu ijoro, ayo mabumba nagiye gushika se uwo munyago w'umutsima narawuriye, kaza nama numva ahangaha igikindu cyaje bena. Yewe, uzi amabumba ane agatimbo? Yesu, umwana. Agatimbo yumye. Noneho hari ahantu muza mushikaga mukaruhuka nk'umukuzi, muba mumira kuka bagukura umuzigo ukamushaka ko kwikana nawo, noneho bagira ngo basubire aho gushiraho, ukazamubwira ngo bateruye neza, inzu yose bayikumaditseho. Ndavuga ati ibyo aribyo byose ndahwana neza n'iyi fu, ngo hejuru y'uriya mutsima n'inyama mwagacupa mwe dukurikiye. Ugiye kugemura. Ngo ngiye kugemura. Byabaga ariko ari shaho umuco. Ubwo se mwari Twabaga tugemura umukobwa wacu ga wo mu muhana washatswe ga mu wundi muhana, ariko shaho byabaga bifite rythme, ndabibatuye, byabaga bimeze neza, mwishimye muri ku musitari, noneho bakavuga ngo ngaba ariya batungutse nkariye. Kandi muri Urumva iyo mwajaga gushika, noneho mwese mukisubizamo agakabaraga, mukikwakwanya, mukikora neza, mwarangiza mukama mupanga umusitari. Abakobwa ga bari kuri fashion babashize aha imbere, ba bagore bandiga nabo bamaze kugira izabo, ngo bakajaga nk'inyumaga bataja kutwikira isogo, turabanaga baba bareba. Kandi ga no muri ba bahungu ga nabo baje gutega baga baba bakubitagamo nabo akaji. Abahungu bazaza gutega. Aye, gacyagega cyo kuzaga kuramutsaga bazanye umukwe wabo, kugira ngo arazaga ukama wicaranaga n'akayoga wabaga wagatekeye. Akayo. Akayi. Gafite n'amenyo. Akayo ki. Uburoso. Aho ako kayo kamaze iki? Ako kayo tuzi ko iriya atagusuka. Nako kaba kari. Iriya gatagusuka wikoreye ku mutwe ugomba Nta numva nzari. Noneho ako kayo wambaye kagatambaraga ushyiraho yafuga itaza gukora kuki ku musatsi, washaka gushika ukamutangira akandi kakamukusha, ugatangira kukikushura. Umukobwa wese wa ruguru Agira akayo. Wese agira akayi. Umve, wogenda gutetaki ikirori. Nani wazuze ariko ntagiye mureba, umva akayo kabaye akayo. Umukobwa wese yarangwaga n'akayo, none ubu nyine mwe musigaye murangwa n'ikibazo. Agasaka mufite uko gatwarayo. Gatwara mu mweko. Uri umugore se uragatwara mu mweko? Umukobwa yagatwaraga he? Wabaga noneho nimba ko wambaye gaga noneho giriya. Agatwara iriya he? Ga noneho nta nyashi yabaga ihari, noneho nukwambaraga kakabuciko bw'indani bakagakubita mwiri, wabaga uri n'umukobwa w'umunyabwenge wamenye gukubita akamugondo gafitemo agafuko k'indani, ukamukubisemo cyangwa ukaba ushaka bene amukwaha ukakagobekamo akanyana. None se Ibaze noneho ntiwagiye hari kugemura. ikintu banku Wagiye nko mu isoko mu iyo gatanu. Mukwaha uko uba wikoreye ibintu ngo umutwe Karatibuka. Tikotibuka. Aya bari bazi kwirengera, tuwogenda guhananitsaga amaboko gukira umukobwa. None si ibyo wikoreye ntubifata kugira ngo bidahanuka? Ayaye, umufuko se wabaga nyine bawushinze neza. Utanawutambika, urawutambika. Oya, ukawushingaho ntuwukoreho. Ayaye, ukama wirengera. Umukobwa agomba arangwaga no kumenya kwikorera neza, ukama wanga. Ariko umwana aho akayo kagabaga kabaye akayo. Ikirori. Ikirori. Noneho icyo kirori nicyo gikurura umusatsi, icyo gisokoza Ukawusokozaga umusatsi. neza. Noneho akazungu kari kamaze gano kuza, bagafataga ikotori ntaburiya yahabaga ihari. Iyasho. Yashoga yawe, yasho yacu iyo baba yakora baza gute. Ugahomaga ku munwa, warangizaga mukama mwicaraga nawe uri stand by, nimba hari ukwikira akajisho kari imbere. Ariko none Wajanwaga na mawiri. Kugemura no kureba. Nimbaga nawe hari uwo kubonagamo. Ukiri uruhinja yoye. Wabonaga noneho ko wanyu ngo yagiye mu muhano, ukamusa nk'igicibwa. Ariko mwana we. Turangize ikiganiro. Ariko mwana. Abantu ndabashimiye cyane. Murakoze pe. Kwibutsa abantu ibintu by'iwacu, umukobwa wagendanye Aya ameze akayo cyane. yibuka ahantu yakabikaga. Iyo bahageze igihe, none se wari utaraturangiriza aho iyo nkuru nyine, iyo amaze kumushyitsi byo kugemura umukobwa aza arira gute? Yarize. Yarize. Yarize yewe. Aho igihe cyo kubaherekeza batashe. Akandi ngo akabageza kure. Ayiwa, hafi gukujana nabo gabo zarinda nabwo gufataga ba bandi bamuherekeje garura, kuko hagombaga gusigara abakobwa bajya bari bangana b'urushesho. Bakarara. Bakarara. Bakamumenyereza. Nyine bakamumenyereza, kuko uwo munsi yabaga yararize, yarize cyane, noneho bakabona ko bagiye umwana we kwa magwara depression, akavuga ngo reka tumusigire nka bangahe nyine, batanu gutya. Inyana araraye. Mu baraye babahumuriza. Nigeze kurara. Babamenyereza nyine uwo mumama. Kandi iyo mwaraye muza mwamumugarura muri modoka, mugasubiraga muri yayandi. Mwabwiraga amakuru. Muza mwama mumubaza indo nindo, uko nyirabukwe yamufashe, uko hakora imirimo, uko bimeze, uko byifashe. Ko nimba yaratangiye guhinga. Akaba atangiraga kubabwira amakunduraga yose narashimye cyangwa se gutyaga, ariko ga ni ukwihangana, twaba tumubwiraga yihanganaga yewe, iyo umukobwa gashatswe ga nuko. Murakoze cyane, ndabashimiye n'ukuri ku mwanya mumpaye. Abantu bagende bakande subscribe kuri AA TV Show. Kandi mubarebe, aba bantu bagira stories zisekeje, kandi muzaza mutuzanira ibintu nyine bizima, duseke twishime. Murakoze cyane. Cyane.